bakunzi baturwanya kandagira in iwacu tv manje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'imana ni inge bakora imana tonyetse nk'ibisanzwe uje kubaha izindi apudeti zikomeje kutugeraho nyuma y'uko mbabwiye mbabwini umwanzi w'akarere umwanzi w'abanyarwanda agatsiko kawe n'ingoma karinga gakomeje gukubitwa inshuro noneho imaze kuba none ahangaha ntagahomamunwa aho aradiyafu bongeye kwicwa uko bari bagabye igitero ari bose sadeke iyo kwapurika ibyo yijeje kugirira akarere ndagira ngo mumanze mukande kuri sabusirayibu batarakanda sabone abandi mukore ku munsi ubundi mukore kuri reyike mbere yuko ureba ayo makuru ukanda sabune kayigira munsi ukande ku gikumwe cya reyike hanyuma usharinga ibiganiro ibi bitumye kigali yongera kujya mu gahinda ubu umuborogo amarira ni menshi muri kariya gatsiko ka kigali noneho babuze ayo bacira n'ayo bamira nyuma yo kugaba igitero bavuga ko ngo batari bwemere kuva karuba na mushaki na karuba yamaze gufatwa ndetse abawaza rendo bakomeje wa kubirukaho Kubiru, bari kubirukaho bari kubirukaho ese biragarukira hehe ko ndeba nibunagana induru ziri kuvuga kuvugahe <laughs> yatubwiye ko ngo ngo we ngo abafite imbaraga nyiravuga ko agatsiko kagame n'abambari be baza biyihishe mu mutaka biyihishe mu mutaka emutiyeni tisiri cyangwa se ma makumyabiri na gatatu murabizi ko ari aradiyefu none babatakiye rimwe hasi mu kirere ubu tuvuga na karubaya yamaze kugera mu maboko yawaza arindwi yamaze kuhafata ikindi mbabwire ko mpaka mpaka agatsiko karagushora ntikagukura ndavuga fpr ntago bemererwa guhungira mu rwanda ibyo barabyanze upfa kuba ugiye baba basa nk'aho bakurutse ibyo rero ni nka bimwe bya bintu baba ba bakobwa binjira ejo bundi mirongo inani n'abandi binjira i bwomo tumaze kubanyabakuru ko nabwo bajyaga gutata hariya bagiye kwishingira nabo bamaze gufatwa harimo bacyo bamaze gufatwa mbaba amakuru yuko iyi serema yagenze ariko iyo bamaze kwaruka karuba bamaze kuyibohoza ndetse bakomeje kubirukaho n'indi mihana ndibuze kubabwira uko bigenda bigenda umunota ku munota dushima ko hari abamaze kwitanga bakomeje kwiripotinga muri faride se n'abandi mwese nabashishikariza kumanika amaboko mugatanga imbunda ubundi mugatanga amakuru hanyuma akaringa igasezerwa burundu igitero bagabye cyose gishiriye karuba abasigaye baritanga ubwo rero na ubwo ndabwira ka gatsiko nti hajye ibyo mwavuze uwo mwabisubiramo ni ngombwa igihe cyageze kugira ngo abanyarwanda babohoke nimba ujya kurwanda igihugu ujya guteza akaduruvayo mu gihugu cy'abandi ukajya kurwana mu gihugu ntambwe itari ngombwa ni muhame hamwe munyukirwe kandi akari inyuma kari guhinda ntabwo ariko isaha iyo ari yavukira hariya mu rugwiro amashitani akagenda mwakoze rero naho muyandi yandi makumyabiri kubategurira gusa ko aba aho ko hari umwana waragiye nimugoroba mu gitero cya cyagikaruba nta n'umwe usagutse nta n'umwe urokotse bose bagiye kwa nyamuzinda ubwo namwe murabizi ugiye ntagaruka mbayi mugire umunsi mwiza